twongeye kubasuhuza mwese inshuti bakunzi ba Radio Rumuri namwe inshuti za RSP Info. Muri aka kanya turi kumwe n'abatumirwa babiri, hari Padiri Thomas Nahimana, turi kumwe kandi na Gallican Gasana, bombi murabazi mu rwego rwa politike. Padiri Thomas Nahimana kuva umwaka ushize wa 2017 we na bagenzi be bavuze yuko bashyizeho guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro ni wiyobora. Gallican Gasana nawe muramuzi kuko n'umunyamabanga mukuru w'ishyaka Amahoro People Congress. Batumirwa bacu ndabasuhuje mbashimira yuko aka kanya mukigomwe kugira ngo tugire icyo tubabaza, ariko tunabariza n'abadukurikira. None Padiri Thomas Nahimana, uretse inyandiko mwasohoye ariko ntabwo twari twakakumvise, ugira icyo uvuga ku mugaragaro ku bijyanye n'igikorwa cy'ifungurwa ry'abanyarwanda 2040 barimo Victoire Ingabire Umuhoza, ni presidente w'ishyaka FDI Inkingi, barimo kandi na Kizito Mihigo. Mvuze abo bombi kuko nibo bazwi cyane. Twabonye perezida wa Repubulika imbere y'Inteko Ishinga Amategeko, ahari hakoraniye abanyacyubahiro benshi, aho ijambo yavuze ryanakurikiwe n'abanyamahanga, aho yavuze ko bitumvikana ukuntu hagira umwe wavuga ko atigeze asaba imbabazi. Ibyo bintu akaba yaragaragaje ko atabyishimiye, kugeza ubwo avuze ko umuntu nk'uwo yakongera akanafungwa cyangwa se akaba yacirirwa n'iyo ngiyo mu mahanga. Padiri Thomas Nahimana, ibyo bintu byaba byaragutunguye cyangwa kuri wowe ni ibintu bikwiye kuba byakumvikana ko umukuru w'igihugu yavuga ijambo nka ririya? Icya mbere nabivugaho ni uko gufungura abari bafunze koko 2000, niba ari byo koko batatubeshya, abo bantu bakaba barafunguwe, cyaba ari ikintu cyiza, cyaba ari ikintu cyo gushimwa. Ntabwo mbinyura ku ruhande by'umwihariko gufungura Madame Victoire Ingabire no gufungura Kizito, n'abantu tuzi cyane, ariko n'abanyarwanda bandi batavugwa cyane nabo ni uburenganzira bwabo bwo gufungurwa. Ariko reka ngaruke kuri abo babiri, kubafungura nacyo ni ikintu cyiza twakwishimira, cyane cyane ko tuzi ko n'ubundi ntacyo bari barafungiwe, cyane cyane ko na Paul Kagame ubwe azi ko abo bantu bari bafungiye Kamama. Kubafungura rero ntacyo nabivugaho rwose, byaratinze ahubwo byari bikwiye. Noneho ariko uragira uti ni iki cyakurikiyeho? Icyakurikiyeho rero cyo giteye agahinda, ubona umuntu wita umukuru w'igihugu asimbura inzego zose, hari rero niho Paul Kagame agira atya akitega umutego uzanamukoraho, akaba ari we ujya imbere akajya kwangiza ibyo yarakoze byasaga naho ari byiza, kuvuga gufungura kurenganura barenganaga n'ubundi. Ariko ngo umuntu kubera ko avuze ko nta mbabazi yasabye, ngo ngo akwiye ngo kwangazwa ngo gasubira hanze cyangwa se ngo gasubira mu buroko, ubwo nuko ari cyo cyemezo bafashe barangiye kugifata mu by'ukuri bakivuze, rero batagifata kuko ari we nzego uramugabo akora icyaha gikomeye cyo kwitiranya n'inzego zose z'igihugu, kuko ari we inzego ubwo naho biri kwerekera. Ariko rero nagira ngo mbone umwanya wo kubwira Paul Kagame muri iki kiganiro ko rwose yari gukora biriya ahita yerekana ko yibwira mu mutwe we ko u Rwanda ari akarima yasigiwe na se na nyina. Iyo ngeso namenye ko nta munyarwanda ukiyemera muri iki gihe. Ibintu byo gufata abandi banyarwanda nk'aho atari abenegihugu, nk'aho yabangaza uko ashaka, ibyo bintu bigomba kurangira. Nta burenganzira ndusha mu Rwanda, nta burenganzira ndabucya rusha Victoire Ingabire muri kiriya gihugu. Ni abanyarwanda bombi kimwe baruvukiyemo, bazapfa barusige abandi barukomeze. Rwose bwana Paul Kagame iriya ngeso ayimaranye igihe, ntabwo idutunguye, ntabwo tubiyobewe, ariko namenye ko nta munyarwanda ukiyihanganira. Victoire Ingabire yarafunguwe n'ubundi ntacyo yaziraga. Icyaha Kagame ashaka kumushyiraho gitumye asara kuriya ni uko Victoire avuga ati njyewe ariko icyo nari narafungiwe n'ubundi nakamama, icyo nifuza ni ugukomeza gukora ubutumwa bwanjye bwa politiki, ni ukuvuga gusaba urubuga rwa politiki, gusaba ko abanyarwanda babuhuka ku ngoma y'igitugu. Buriya nicyo cyaha kiri inyuma ya biriya cyamusajije. Urakoze cyane Padiri Thomas Nahimana. Gallican Gasana, nagiye nyuza ijisho ku mbuga nkoranyambaga aho wagiye ukora isesengura ku bijyanye na kiriya tubona cyababaje umukuru w'igihugu,
kugeza naho nyine avuze rira jambo akarivugira mu nteko hari umuhango wo kurahiza abadepite isesengura ryawe kugira ngo abantu babyumve neza iki kintu cyo kuvuga ngo umuntu yasabye imbabazi ntiyazisabye icyo kintu nabonye ukigarukaho kugira ngo abantu babyumve neza wagira icyo ugikomozaho mbere yuko nawe utubwira uko wakiriye ijambo rya Perezida wa Repubulika ryaje rivuga ko rishobora kuba ryamufunga cyangwa ryamwohereza imahanga aho yaba asa nkaho aciriweyo garikangasanze urakoze mu by'ukuri iyo usesenguye ukabona ibirimo biba nyuma y'ifungurwa rya Victoire Ingabire na Kizito Mihigo jyewe reka nifashishe umugani w'ikinyarwanda uvuga ngo umanika agati ugamanika agati wicaye mu kukagira ugahaguruka Kagame niko bimubayeho yafunze Ingabire azikwa muzizi ubusa hanyuma mu kumufungura arabanza aramwumvisha nk'uko bikunzwe kuvugwa aramwumvisha yizera ko kandi imyaka umunani izaba yamwumvishije namufungura amuhaye imbabazi za nyirabeshwa nk'uko twazita yibaza yuko azicara hariya muri Kigali akareka ya politike ngo yibereho nk'abandi bose mu bwoba ku buryo aho bigeze aha Kagame ahubwo ashobora kuba yifuza ko nk'uko yabyivugiye mu ijambo rye ko Victoire Ingabire yafata inzira akigendera agasubira aho yavuye noneho no kuzagaruka bikazamubera ikibazo nk'uko byabereye ikibazo Padi Naima urumva rero Kagame kagati yamanitse yicaye agomba guhaguruka ngo akamanure none ahari arifuza ko Ingabire Victoire yakusubira aho yavuye noneho kuzagaruka yinjira bikazamugora ndumva aricyo nabivugaho kuko yashatse kubumvisha biramunanira none niwe bigoye hanyuma nabonye ukora n'isesengura garikangasana ko abantu ku mbuga nkoranyambaga bamwe bakomeza kujya impaka ngo yasabye imbabazi abandi bakavuga yuko mu by'ukuri yasabye gufungura atasabye imbabazi ko nawe ubwe yivugiye ko atasaba imbabazi z'ibyo yashinjwe kandi atemera ko hari ibyo yakoze ngira ngo wabonye yuko n'uwahoze ari umushinjacyaha mukuru Alain Mukurarinda na mugenzi wacu wakoze amakuru ejo yanyujijeho amajwi y'uwo mu wahoze ari umushinjacyaha ayongera gusobanura ko yanditse asaba imbabazi ngira ngo mwumvise umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ubutabera Evode Uwizeyimana ashimangira avuga yuko mu by'ukuri bari abantu badakwiye kwiyita ngo mu Rwanda nta ukwiye kwiyita yuko ari imfungwa ya politiki ariko ahanini baba uwo bahagurukiye bigaragara ni Victoire Ingabire Umuhoza we garikanga sana wagira icyo tubwira muri make ku isesengura wari wakoze ku bijyanye n'icyo cyo gusaba imbabazi cyangwa kubabarirwa nibyo rwose usibye ko na Victoire Ingabire ubwe yarabyivugiye mu interview yahawe sinibuka niba ari BBC cyangwa ari wowe asobanura ko bigoye asobanura ati imbabazi mu Kinyarwanda ntabwo bivuga nk'uko imbabazi mu Gifaransa bivuga urumva unasomye barwaye nanye narayisomye nta na hamwe yemera ko yakoze icyaha bidavuze ko adashobora gusaba Perezida wa Repubulika kumufungura akamureka agasohoka bikitwa imbabazi n'urugero natanze mu bo twaganiraga ku ziriya mbuga nababwiraga nti uhuye n'igisambo kikakwambura kikakutungaho n'imbunda ijambo rya mbere uvuga ugisaba imbabazi ariko si ukuvuga kuba uba wagikoreye icyaha nicyo kibishaka kukwambura cyangwa kukwica ariko uravuga ati wambabariye nibaza ko rero n'abariya ba experi bacu b'abacamanza b'i Kigali barajwa ku magambo ariko nta na hamwe Ingabire yigeze asaba imbabazi ahubwo yabwiye Perezida ngo akoreshe ububasha ahabwa n'itegeko nshinga amurekure ariko nta mbabazi yigeze asaba
Ya, urakoze Garikanga sana, mukanya nda kugarukaho. Nari shimye cyane nka nongera gushimira Perezida wa Repubulika wampaye izo mbabazi, ubwo nari nsigaje indi myaka 7. Perezida uravuga ko yarakubabariye, uramushimira ko yaguhaye imbabazi, wowe izo mbabazi warazisabye? Ntekereza ko mwabonye ngiriya tegeko ngenga, Perezida wa Repubulika afite ububasha bwo gutanga imbabazi ku mfungwa iyo ari yo yose. Itangazo naribonye ariko genda mvuga ngira ngo wowe izo mbabazi warazisabye ku giti cyawe. Usaba imbabazi ku cyaha wakoze. Nta cyaha nigeze, none se nta gihugu nigeze nemera ko nakoze icyaha, nta n'ubuyobozi bw'igihugu nigeze nemera ko nakoze icyaha, icyaha icyo cyose cyagombaga kumfungisha. Mu yandi magambo, nta mbabazi bigeze usaba, yego cyangwa oya? Ntabwo nigeze nsaba imbabazi z'ibyaha ntakoze. Waba warasabye imbabazi se zo kuva mu munyururu? Imbabazi zo gusaba mu munyururu nakoze, kuko nta kintu gikuri byitwa imbabazi, kuko mu Kinyarwanda nta Kinyarwanda cyabyo gihari gusaba grace presidentielle, kuko hari amategeko, ari itegeko nshinga, ari itegeko rijyanye n'ubushinjacyaha mu Rwanda, harimo ingingo ziha Perezida wa Repubulika gufungura umufungwa uwo ari we wese aramutse abisabye. Rero nasabye ko mfungurwa, kuko ntabonaga impamvu nagomba kuguma muri gereza, cyane ko hari icyemezo cy'urukiko cyari cyamaze gufatwa kigaragaza ko ntagombaga gufungwa. Nasabye ko nafungurwa hahereye kuri izo ngingo z'amategeko Perezida wa Repubulika afite ububasha. None wasabiye iki gufungurwa wowe? None se nari kuba mfungiwe iki igihe hari urukiko rwafashe icyemezo cy'uko ibyo bamfungiye bidahari? Ni ukuvuga utekereza ko Perezida Kagame yafashe icyo cyemezo cyo kugugirira imbabazi kubera icyemezo cy'urukiko rw'Afurika? Ntabwo najya mu mutima we ngo ntekereze impamvu yafashe icyemezo cyo kumfungura, ariko ntekereza ko nawe nk'umuntu yabonye ko mu by'ukuri nta mpamvu ihariye, kuko yashoboraga kuvuga ati Ingabire sinshaka kongera kumwumva mu Rwanda, nagume muri gereza. Ibikorwa bya politiki uzabikomeza? Nzabikomeza, kuko umuryango niba mwabonye urwarwandiko basohoye Ekuteri ya Gazeti ya Repubulika y'u Rwanda, mu byo imbuza ntabwo imbuza gukora gukomeza ibya politiki. Padiri Thomas Nahimana, uri n'impuguke mu mategeko kuko wayize muri kaminuza, hari icyaha kigaragara muri ariya magambo ya Victoire Ingabire Umuhoza, ibyo yatangarije BBC, urabona hari ikintu inzego z'ubutegetsi bw'u Rwanda za kwishingikirizaho zivuga yuko kuba avuga ko atasabye imbabazi byakwitwa icyaha ukurikije ubumenyi ufite mu mategeko? Padi, ikibazo rero gihari ni uko nta kibazo cy'amategeko kiri muri kiriya kibazo, ahubwo turi mu rwego rwa politiki yo kwiyerurutsa no kwigiza nkana. Icya mbere, ari Paul Kagame we n'izo nzego ze bazi ko Victoire Ingabire yafunzwe azira ubusa nta cyaha yakoze, nibo ba mbere babizi. Icya kabiri, Kagame ubwe muri rya jambo yivugiye ko batamurekuye kubera ko bamufitiye impuhwe, cyangwa se ko bafite impuhwe zo gutanga impuhwe, umva uko yabivuze. Ni imibare yabo bibereyemo, kuko bari mu nyungu za politiki, yavuze ngo nukubaka igihugu. Ni mu nyungu zabo Victoire nta n'ibyo yabasabye. Hari aho Perezida Kagame avuga ko ngo basanzwe n'ubundi bakora igikorwa nka kiriya. Nako kandi nagira ngo nongereho, umbabare kubona nguciye mu ijambo, wakwikomereza Padi. Rwose Kagame yiyerekane ko ari imibare yabo bibereyemo, iyo mibare iteye itero. We yahakanye ko nta pression imuriho. Ariko mu magambo yivugiye ubwabyo yerekanye ko abantu bose bamugaya ari abanyamahanga, ari abo bamufasha bose bamugaye kubera ibyo akora, yabyivugiye. Yongeyeho ijambo ngo bariya ngo bari ngo nabastar, ngo nabastar ngo ba politiki. Urumva nyine amagambo yashyizaho ngaho yerekana impungengeze. Ni ukuvuga ntabwo yabikoze kubera impuhwe, ntiyabikoze kubera ko ashaka kugira Victoire imbabazi cyangwa se kumugirira neza, yabikoze mu nyungu za politiki. Imwe muri zo ni biriya mugenzi wanjye yavugaga, bari bazi ko uriya mudamu yashegeshwe azasohoka muri prize ari umunyabwoba atagishoboye gukurikirana urugamba yari ariho. Icyo nicyo cyabatunguye ngira ngo. Naho ibindi rero byo by'imibare bibereyemo mu byerekeye amategeko, icya mbere n'ukuriya mudamu nta kosa yakoze, n'umunyapolitiki, ibyo byo kuvuga ngo yasabye imbabazi nashaka abayero nazisabye, nashaka anazisabye aba yaramaze, ariko se izo mbabazi asaba ni izihe? Kwa kuzisaba umujura nk'uko mugenzi wanjye nawe amaze kubivuga, gari kana bivuze neza rwose, n'igisambo kigiye kubitura kibwira ngo wambabariye. Icyo yaba yarakoze cyose Victoire nibo baramubwiye ati andika ibaruwa tugufungure, yagize neza rwose. Icy'ingenzi no gufungurwa ko n'ubundi yari afungiye ubusa, ibyo kubitindaho ni fodeba rwose. Gusa icy'intangaza ni kimwe, ibintu bari kwita imbabazi sinzi amategeko yabo uko babisobanura, wenda abantu bafite igihe babisuzuma. Ubundi iyo ufunguwe, ubundi se abantu bafungurwa ku buryo bungahe? Niba ari ibyo bita liberté conditionnelle, ufunguwe ku buryo n'ubundi amategeko yabiteganya kubera kurangiza igice cy'igihano mu buroko noneho ugasohoka, ibyo byakumvikana, nta n'induru yagombye kubijyamo. Niba ari grâce présidentielle ngo perezida nibura aba yamuhaye imbabazi nk'uko abivuga, ubundi cyaha cyagombye, igihano cyagombye kuba kirangiye burundu, nta n'indi nkurikizi, nta no kuvuga ngo azongera yitabe, nta no kuvuga ngo ntazasohoka ngo ajye aho ashaka.
nuko bari mu bintu by'akavuyo by'inyungu zabo gusa, ariko mu byukuri kiri inyuma nuko bari bizeye ko Madame Victoire Ingabire bari kumumanipira kugira ngo aceceke ntazongere kuvuga, ntazongere gukora politiki. Nabiri Kagame yivugisha ubwo ni iterabwoba gusa kugira ngo Madame Victoire aceceke, ariko umurimo we yumve ko yamugira nabi. Ubundi se buraho cyabona Victoire akiri mu rwego rw'abatinya gufungwa. Niba ari ibyo barimo baribeshya. Padiri Thomas Nahimana, iyo umukuru w'igihugu avuze ijambo rikomeye kuriya, abantu babona yuko ari ikintu kimuraje ishinga rwose. Ku munsi wa none uwo yikomye yaba afite umutekano usesuye, nta kibazo waba ubibonamo we nk'umuntu ukurikirana politiki y'u Rwanda? Ndagira ngo twitonde cyane kubera ko umukino wa politiki turi kureba ni mushyashya mu Rwanda. Nakagame ashobora kubyibeshya wagira ngo ndibyo ndamenyereye by'iterabwoba, ntabwo azi ko umukino ubu ngubu uri gukinwa ari umukino mushyashya. Ni mushyashya gute? Ari gukina n'umudamu, umudamu yasuzuguye ku mugaragaro amurenganya, akamwambika ubusa ku mugaragaro amurenganya, amubeshyera, amubuza uburenganzira bwe. Uwo mudamu akaba amaze imyaka 8 mu gihugu, akaba asohotse avuga ati ndacyari wa wundi uburenganzira bwanjye ndacyabuharanira. Nubwa mbere tubibonye. Kagame rero ashatse abyitondera. Rira terabwoba amenyereye ngo nagufunga, ngo nakwica, ngo nagira gute, nashaka cece cyangwa se yice ni cyangwa gikwa ashaka ibyo biramureba. Icyo nagira ngo nsozerezeho, nta nama muri iki gihe ikintu kitugoye muri politiki, nta nama dushobora kugira Victoire Ingabire. Kubera iki? Kubera ko Victoire Ingabire ameze nk'uzutse mu bapfuye. Kugirwa inama n'abantu bagitinya urupfu nta hari igihe bidahura. Ni ukuvuga Victoire azibariye abantu bamaranye imyaka 8 kandi batabanye neza. Baramubesheje habi, baramushyize mwumva, barakubise, baramucunaguje, baramufungiranye muri izorima. Yarababonye, ntabwo tuzi impano akuye muri buriya buroko. Ibyo ari byose impano akuye zirakomeye, nshobora kuzikeka, nshobora no kuzitekereza. Ni ukuvuga niyo nagira amahirwe yo kuganira na Victoire Ingabire, namutega amatwi, nta kintu mfite cyo kumwigisha muri iki gihe. Ni wuzi bariya abantu, nzi neza ko azi icyo ari gukora, kandi icyo ari gukora kirakomeye, kandi kizatugirira akamaro, kizagirira Abanyarwanda akamaro. Naho iby'umutekano, naho ibyo kuvuga ngo umutekano, hari ukuntu twe tubitekereza turi hanze, hari ukuntu abanyabwoba bandi bashobora kubitekereza, ariko umuntu umaze mu biganza byabo imyaka 8 afite ukuri we yabonye, azadusobanurira mu minsi iri imbere, biriya bikorwa ari gukora hari icyo byampishurira ku byerekeye imbaraga yifitemo kandi yahawe na bariya. Kuri wowe nawe ubaye uri mu Rwanda ukabwirwa kuriya, ni nko kuguhitishamo ngo uremera nukomeza kuvuga ibyo wumva wifitemo wemera, urafungwa cyangwa uhitemo kugishyanga? Kuri wowe icyo gihe wabigira ute? Kuri njyewe nanjye biragoye kubera ko ubu siho ndi, nubwo nabyifuzaga kandi kuba ntarabigezeho soko nabishatse, ariko ari njyewe ntawe ndi kuvugira. Victoire azabikora uko abyumva akurikije experience arimo. Kagame atangiye kuvuga biriya nazamurirwe kurushaho, ngakomeza nkavuga icyo nshaka kuvuga n'icyo nshaka gukora, kandi no hanze sinahajya, kereka ntero akajya kujugunya mu ishyamba mu Bugande, kandi nabwo nshoboye gusubirayo nasubirayo, kandi ntabyo azakora, nta n'ibyo gishoboye gukora ubu ngubu. Ariko kubera ko ari umugome tuzi, ubwo bugome bwakutse amenya imbere ya Victoire, ndio amaze kukurenganya imyaka ingana kuriya, buriya bamugejeje mu rupfu, azabitubwira yabonye umwanya yarukuwemo n'Imana n'ubundi. Ariko Kagame ntabwo uriya mudamu agomba kumufata nk'umuntu ubonetse wese, kandi nawe arabizi, ni nayo mpamvu ari kuvuza induru. Ariko reka mbibutsa akantu, kuki Kagame wuhise we interview, nuko Kagame yakurusirikwite niko babivuga inzego zubura kuri Victoire, nta muntu n'umwe muri kiriya gihugu umufite hubwa, nta konseri uzamukubita, nta koloneli, nta generali, buriya ikibazo gifitanye n'umuntu umwe Paul Kagame. Niyo mpamvu ariwe bagiye guhangana Victoire akomere ashinga imizi, ntabwo ari kumushuka. Ndakomeza kwemeza ko ari wene uzi neza icyo agomba gukora kandi icyo azakora tuzakemera dutyo, ni uzi neza icyo agomba kuvuga, ariko basigaye ahanganye n'umuntu umwe gusa w'umunyagitugu udafite uburenganzira bwo kumutera ubwoba kuko yarabumuteye byararangiye, ni Paul Kagame. Victoire ni intwari, nakomere icyo azakora cyose, yahitamo gusohoka, yahitamo kuguma hariya, tuzamushyigikira kuko niwe uzi muri iki gihe icyo agomba gukora. Ibyo kuvuga ngo kwiyahura ngo kugira gute, Kagame yibwiye ko atari impuhwe kumara imyaka 8 muri kiriya gihome ukabutarapfa, suko ari impuhwe bakugiriye, abandi baranahagwa, yenda nta nubwo ari muzima, yenda nta nubwo tuzi n'ubuzima bw'uko buhagaze, ariko Victoire niwe wenyine uzi icyo ari gukora, iby'umutekano byo nta kibazo, ikibazo cy'umutekano nk'uko twebwe tukibaza turi hanze cyangwa se abanyabwoba babirebera hanze, we buriya afite ukundi ari kubibona, reka dutegereze, ariko tumusabire namushimire ubutwari ari kugaragaza muri iyi minsi, yenda buzaduhura umuri mu minsi y'inzaza. Ariko mu kanya ndagaruka gatoya ku padi uze kuvuga ikintu rwose mu munota umwe kijyanye ko
niyo hatangiye kuzamuka iki kintu cy'umwuka abantu basa n'abahangana ubona ko bishobora no kuba byavamo ubushyamirane ibintu nk'ibyo ngibyo bishobora gutera impungenge kuko bishobora kuba byagwama abantu mu kanya rwose ndakugarukaho maze kumva icyo Gallican Gasana yatubwira niba nta mpungenge abona zuko Victoire Ingabire Umuhoza wari umaze imyaka 8 ageze hanze ariko kuba yabwirwa ko ari umukuru w'igihugu niba bitamushyira mu kaga atari nko kumutegeza abamugirira nabi kandi ntibigire inkurikizi noneho natubwire Gallican Gasana wabonye yuko ibinyamakuru byegereye ubutegetsi biri gukoresha inyandiko abantu batiyumvisha niba bishoboka ko umuntu yavugwaho genocide kubera ko yari yabanje gushinjwa na perezida ko atagize neza kuba atemera ko yasabye imbabazi bugacya yandikwaho n'ibinyamakuru byegerewe n'ubutegetsi noneho ari kuvugwa ngo kuba yakwemererwa gukora politike ngo ni kimwe no kuba yabahawe kuba yagarura genocide mu Rwanda kuba yagarura amahano yabayeho mu 94 ya genocide. Gallican Gasana ijambo ni ryawe. Urakoze na ngarutse kuri iryo jambo rya Perezida Kagame reka nanone nifashishe icyo yise ngo pression ziturutse hanze nazo arimo ziseka cyane avuga ko ngo izo pression hariya zitahakora ariko ndagira ngo mwumvise kandi musubiriremo yuko ntabwo Perezida Kagame yafunguye bariya bantu ku bushake bwe wenda tubuje bariya bandi 249 38 nako ukuyemo bariya bandi ashobora kuba yarabafunguye koko agira ngo abivange yerekane ko yakoze grâce présidentielle nkuko bavuga mu Gifaransa ariko simpamya ahubwo ndemeza yuko yafunguye Ingabire kubera pression z'abanyarwanda z'abanyamahanga z'imiryango yindi ngira ngo wabonye aretse ya Cour africaine iretse yasohotse ku itariki ya 9 z'ukwa 9 urumva ko nta n'icyumweru cyashize nibwo yahise abafungura. Ndibaza yuko rero naririya jambo yavugiye muri parlement biragaragaza yuko pression ikimuriho ahubwo we ubwoba afite burenze ubwo Victoire Ingabire afite binyibutsa igihe yari yarafunguye Perezida Bizimungu ntafungure nta kiruti nka kandi bose bari muri dosiye imwe byerekana yuko yabonye pression imusaba gufungura Bizimungu hanyuma yibagirwa ko uwo bari bafatanyije icyaha nawe ahari abantu bavugaga yuko ari uko Pastor Bizimungu yasabye imbabazi hanyuma yanditse asaba yuko yarekurwa hanyuma nta kiruti nka ntakora inyandiko nk'iyo ngiyo ni nk'uko n'uyu munsi bavuga ngo Mushahidi ashobora kuba ataremeye kuba yakwandika urwandiko asaba imbabazi wakwikomereza nayo nguciye mu ijambo kwa kugira ngo kuvuga ko uko abantu bakavuga nkongereho ndabyo ndabyumva rwose ariko nk'uko tubizi twese hano ntabwo ari ibanga itekinika ribera muri kiriya gihugu ni nk'ibyo Padiri Nahimana yavugaga ko baba bari mu tuntu twabo twa politiki two gushaka ngo mu nyungu z'igihugu izo nyungu z'igihugu nizo ntazi baba bavuga gufungura mbisubiremo nk'uko Nahimana yabivuze gufungura Ingabire ntabwo biri mu mbabazi biri mu nyungu za politiki ya Kagame kandi iyo nyungu iraterwa na pression zo hanze nicyo nakongeraho. Hanyuma ukabona ibi bintu bidashobora kugira inkurikizi mbi nko kuri Victoire Ingabire Umuhoza uvuga ko mu biganiro yagiye agirana n'abanyamakuru yagiye ababwira yuko nta kintu kizamutera ubwoba kizatuma adakomeza gukora politiki nk'uko yari yayitangiye wavuga yuko ari urugendo rwe rugikomeza no muri gereza avuga ko rwari urugendo rukomeza ariko ko kuba ageze noneho hanze ya gereza yumva nta kintu cyatuma adakomeza kuvuga icyo atekereza mu gihe abona kitabangamira amategeko icyo kintu rero umukuru w'igihugu atishimiye kinajyana nuko hasohotse
inyandiko nko mu gihe umugabo witwa Tom Ndahiro ngira ngo wabonye article yasohoye yayihaye umutwe uvuga ko kwemerera Victoire Ingabire Umuhoza gukora politike ari nko guhembera genocide ni ibintu bifite uburemere bunini cyane kuko uwo ni umugabo usanzwe uzwi mu bikorwa no mu nyandiko hariya mu Rwanda noneho ni ibintu byanyuze mu kinyamakuru kiri hafi y'ubutegetsi nta mpungenge wabo ubibonamo cyane cyane ku mutekano wa Victoire Ingabire Umuhoza Garika Ngasana nibyo rwose zo impungenge zirahari kandi ndazifite uko bari abantu ntabwo ntakibasubiza inyuma mu bugizi bwa nabi ariko nkunda guca kwifashisha imigani ngo sobanure ibintu harundo uvuga ngo wirukana imbwa cyerukayimara ubwoba mugenzi wanjye yabivuze aho Victoire Ingabire ageze uyu munsi nta kikimukanga na kimwe niko nibaza kandi kuva yasohoka hashize iminsi 4-5 yarabigaragaje ingaruka zo zirahari ariko nibaza ko yabyiteguye moralement yarabyiteguye physiquement ntabwo mbizi ariko nziko ubona ko yabyiteguye bihagije ahubwo ugasanga ko ibyo bakora uyu munsi byo ni ukumutera ubwoba ngo abe yava ku izima ceceka zimba umurizo amere nk'abandi bose bari Kigali ariko byabananiye. Garika Ngasana nk'umwe mu bacitse ku icumu iyo mubona genocide ikoreshwa mu buryo nka buriya sinzi niba mubona hari aho bihuriye n'ibijyanye na Victoire Ingabire Umuhoza nyuma y'aho afunguriwe haba ibyo yavuze kugeza ubu ngubu twakurikiye mu itangazamakuru ryaba ibisanzwe ryaba iryo mu rwego mpuzamahanga iyo genocide yakorewe abatutsi mubona ikoreshwa mu buryo nk'ubu ngubu mwebwe mubyakira mute haba ku giti cyawe haba niyo uganiriye na bagenzi bawe ibyo Jean Claude ntibigutangaze abacikacumu na genocide rugeretse birakoreshwa cyane byarifashishijwe mu bihe byose ngira ngo ingero ni nyinshi urazibuka byarifashishijwe Rosa Kabuye yafunzwe byarifashishijwe Karake yafunzwe ariko nyuma ntibabiteho ibyo birahari biri muri zwa rwego rwo gukoresha genocide no gukoresha abacitse ku icumu kugira ngo bereke amahanga ko uwari we wese wavuga ikidahuye n'ubutegetsi buriho ashaka kugarura genocide bigatuma abantu bose bagira ubwoba ariko mbabwiza ukuri kandi mbasubiremo abantu bose ibyo bintu bari bakwiye kubireka kuko ntaho bihuriye ntabwo genocide bagomba kuyikoresha nk'igikangisho ngo umuntu wese uvuze ikinyuranyije n'ubutegetsi buriho ngo arashaka kugarura genocide nako nakongera yewe ndagira ngo ngushimire cyane Garika Ngasana ihangana rimwe na rimwe ryaba ryaza abantu batabasha kuryitwaramo neza nk'uko turi kubibona ubu ntabwo wenda bishobora no guturuka ku magambo yo guhangana atyaye Padre Thomas Nahimana hari nk'inama watanga kugira ngo uwo mwuka mubi ugende ucururuka abanyarwanda bongere bumve ko nta ugomba kurusha undi uburenganzira cyane cyane imbere y'amategeko urakoze cyane icya mbere nabwira abanyarwanda ngo batuze ku kibazo cya Victoire cyo nuko nkuko nabivuze Madame Victoire Ingabire azi icyo ari gukora kandi azi neza ko abantu bose bakoze ibikorwa bizahindura isi cyangwa bigahindura ibihugu bari abantu babarwa mu bashobora kwicwa donc des personnes qui risquent la mort ibyo nyibyo arabizi mu rwego agezeho ntabwo yaba atabizi arabizi ni nacyo ari kutwereka ibikangisho bari kumushyiraho ngo genocide yakorewe abatutsi ngo barakererewe ibyo ni ibikangisho bitakijyanye n'igihe bidafata kuri Victoire na busa ibyo kuvuga ngo baramwica none baragira nta nibyo bagishoboye nibyo byivugiye nta nibyo bagishoboye aho bigeze ntabyo bagishoboye noneho rero tugeze ku rwego rwo kuvuga tuti ibibazo nk'ibi byakemuka bite nta hangana riho kuko Victoire nta hangana riho na Kagame icyo yivugira no kuvuga gusa ati ndi kwisabira space politique ni ngombwa ko abatavuga rumwe n'ubutegetsi badahinduka bagadakomeza kubarwa nk'abanzi n'icyo ari kuvuga niba ari cyo bitihangana nibo bari kwibeshya ariko mbabarira gato aho uvuze ngo ntabyo babashije njyewe nari nketse yuko wenda abantu bari kukumva we ugira uti ntibikwiye ahubwo umutekano ukwiye kubahirizwa nk'uko n'uw'umunyarwanda uwo ari wese ukwe n'undi wese uri ku butaka bw'u Rwanda ukwiye kubahirizwa iryo ni ibanga ryo muri politiki ry'abantu bageze ku rwego rwa Victoire yugeze none se ko batamwisha ubundi kandi ko amaze kuvuga ko
ko nta mpuhwe batabikoreye impuhwe ubundi babujijwe n'iki ko bica abandi buri munsi buri joro ko baba bujora. Victoire afite icyo ahagarariye, Victoire afite abanyarwanda ahagarariye, Victoire afite ibitekerezo ahagarariye, Victoire afite urugamba ariho. Azitwa n'ikindi ntagarikaga muzamwica mureke muzareba. Ntabyo ashoboye. Yarabishoboye yanabikoze. Induri karangira. Ntabyo ntagara ku gisubizo kiri. Azabigerageze. Noneho hubwo harahandi hari igisubizo. Ari igisubizo nuko porukagame niyumva ariko ibyo Victoire ari kumubwira. Amenye ku Rwanda tarakarimake amenye ko abatavuga rumwe nawe atarabanze b'igihugu bafite wenda ibitekerezo nabo bashaka gutaka kugira ngo Rwanda rugenere neza nkuko Victoire ari kubivuga ni Kagame ubu ni uri ku kibazo nacishe makeya aganire n'uriya mudama ahubwo ntamuhamagare baganire nkuko uriya mudama ari gushaka kumureba amutege n'amatwi yumve n'icyo n'icyo ashaka kumubwira wese so mu munyarwanda kuki ko afite inshingano ubu ngubu yiyituma ukuru w'igihugu nubwo yavyivye kuki atakwicara ngo yumve uriya mudama na uvuye no mu buroko na wamutega amatwi ikinwaro kirishye uretse kwiyemera gusa igisubizo ntahandi kiri Kagame natumire Victoire bicare baganire kandi amutege n'amatwi kandi nizeye ko namutega n'amatwi azamenya ko twese tutari n'abanzi n'abagome bashaka gusenya igihugu igisubizo nawe kiri nako nakomeza gufunga umutwe Kagame amaze imyaka 20 nawufunze nakomeza gufunga umutwe yumva ko igihugu ari ikiwe azica abanyarwanda nk'umushumba wica amatungo ye yo hari igihe bigera nibe bigishoboka none zarikanga sana umvise ijambo Padre Thomas Nahimana asorejeho umuntu nubundi wese ushira mu gaciro yumva ko ari nacyo kiba cyatuma wa mwuka mubi navugaga wacururuka wo kugira ngo abantu basangiye igihugu bicarane baganire bajye impaka bavuge bati iki gihugu twese tubashaka kucyubaka bahatanira imyanya y'ubutegetsi ariko nta wifurije undi gukenyuka none garika gasana nawe nuko nguko ubibona ese urabona byashoboka ko umukuru w'igihugu yakwakira wo batabona ibintu kimwe bakicana ku meza bakajya impaka bagacoca ibibazo garika gasana icyo ni icyifuzo cy'umuntu wese ushyira mu gaciro kandi ukunda amahoro n'igihugu cye ariko kandi ntabwo kubyizera nzi abo dufite bategeka kiriya gihugu cyacu biragoye ariko ntasuwa bafite uko igihugu kirimo kigenda n'uko isi itemera uyu munsi bagomba kubyemera bakazabikora byanze bikunze ya ngira ngo musoreje mwembi ku kintu cyiza cyo kutwumvisha ko mu bintu nk'ibi ngibi y'abantu batangiye kutabona iki ibintu kimwe kuba haza mukumwuka nk'uyu uteye impungenge musoreje ku kintu cyiza cy'uko muba mubona bikwiye ko abantu banicarana igihugu nta ukirushaho undi uburenganzira abanyarwanda basangiye gupfa no gukira u Rwanda rukeneye amaboko ya buri mwana warwo ndagira ngo mbashimire mwembi Padiri Thomas Nahimana aka kanya wigomwe ukaza ku kuduha ibitekerezo ufite ku bibazo biriho mu Rwanda muri iyi minsi twaganiraga uri mu gihugu cy'uFaransa nkanibutsa yuko umaze igihe kirenga umwaka we na bagenzi bawe mwarashyizeho guverinoma mwise guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro ni nawe uyibereye umukuru hanyuma garika gasana nawe ndagushimira cyane uyu mwanya wigomwe ukareka ibindi wari urimo ukaza kutubwira nawe icyo utekereza uri umunyamabanga mukuru w'ishyaka amahoro People Congress tukaba twaganiraga uri mu gihugu cya Canada mwese rero ndabifuriza ibihe byiza reka nshimire n'abakurikiye kino kiganiro mukomeze kumererwa neza aho muri hose naho ubutaha